ibintu byose wanyeretse mu buzima. Cyuriye imbwa. Oya, ntunyite imbwa, nyite imbwa Mana, kabisa. uri n'imbovu. Agasandeka, agasambo bari rundeke. Mana, niba unkoze. Urabyikoze tu. Noneho gahunda zose twari dufitanye zirapfuye. N'imishinga yose twari dufitanye. Gasambo bari. Mba nyine nkubwire. Gasandeka pe. Ndeka, urakoze, urakoze. Yo, what's poppin' Kigali, Rwanda? Simubise with Draw Bang, after Bang, after Banga. So today we are back, yes, I'm back with another Banga. A young member, I would that criminal, the cheerful boy in a deep place. Remember, God is ever. Huh? Yo, freaking myself, you know? Nanti, the real Gasana do come as a Guskurumuji to Gachakavio to Gachimaka. Yakazuba kasa like this, tuba tugomba gushima Imana kabisa, tuba tugomba kubikora neza kurusha uko ejo twabikoze ejo yesterday. So gahunda ni yayindi irakomeje, no gusukura umujyi tugaca akavuyo tugaca n'impaka. Kamenya ukuntu gahunda zimeze. So urabizi, umaze kubimenyera ko muri Lotus tuba turi kumwe na B1 Gin kabisa. Ni ikinyobwa cyiza kabisa, urakinywa ukagira vibe na hangover nyine ukaba You know the vibe. Nago akora low test nkanje, nago off the vibe, nago wabuhagaze vibe nkizi ngizi utasomye kuri B1 Gin raise. Dayiz. Ah! Usi B1 Gin? Eh. Ujye usomaho? Gake. Unywa inzoga? Ndazinywa cyane. Nago nzinywa gusa cyane. Urazikunda? Muri make nyine urazikunda. Ndazikunda. Urazikunda. So ujye unywa kuri ka B1 Gin, ujye ugerageza ukanyweho. Ewa, ni aka gin keza cyane kabisa, gatuma wiyumva fresh, gatuma amaraso atera neza, gatuma everything, ibintu byawe byose bigenda neza. So mbere yo gutangira kureba ino low taste, banza ujye kuri boutique wabwire ngo mume B1 Gin, ubundi ubone kugaruka utere agatebe ukurikirane low taste gatanu ku kandi. So amakuru yawe, bite byawe ni byiza, biracamo biracamo. Ndi kumwe nande na Claudine. Claudina koko, ubwo ngubwo ni Claudina, ubwo ni koko ni Claudine. Ntabwo ari Claudina, ni Claudine. Yeah. Hanyuma se bitandukanye? Biratandukanye cyane. Gute se nyine, urumva hamwe hariho e, ahandi hariho a. None se ubwo hari abantu bitwa ba Claudina na ba Claudine? Claudina baba mu cyaro, ageze Kigali ahita aba Claudine. Urumva, noneho yabaye Sireye ahita aba koko, ahita aba koko. Wowe uri Claudine? Uri Claudine. Ntabwo ubwo wavuye mu cyaro? Navuye mu cyaro ndi Kigali. Ariko ntabwo uratangira kuba? Ntabwo ndatangira kuba koko. Nzaba koko ejo bundi. Nako kurifuza kumuba. Irindi zina ryawe ry'Ikinyarwanda. So muri Lotus test twe tuba dushaka tubwire amazina yawe ari ku ndangamuntu. Ari ku ndangamuntu? Yego. Nta Kinyarwanda ngira. Nitwa Umutoni Claudine. Mbese Umutoni Claudine, Umutoni ni iki se? Umutoni ni Irinyarwanda? Ni iki se? Ubwo ni byo. Claudine, warahamagaye nsaba ko dukorana loyalty test. Kubera icyifuzo ko dukorana loyalty test. Why? Ndashaka ko mumpamagarira boyfriend wanjye. Ntabwo tumaranye igihe kirekire, ndashaka ko nyine mumumpamagarira kugira amenye ibyo ndimo. Ukamenya ukuntu gahunda zimeze. Yaravuze ngo ntabwo mumaranye igihe kirekire, boyfriend mumaranye igihe kingana gute? Ukwezi. Ukwezi kumwe? Yeah. Ukwezi kumwe se, imbaraga wazikuye zo kumbwira ngo dukore loyalty test mu kwezi kumwe gusa? Ibaze ukwezi kumwe gusa? Ukwezi kumwe wamaze kurya kumubwira ngo ni boyfriend wawe? Aba ari boyfriend. Ukwezi kumwe already amaze kuba boyfriend wawe? Ukundi kwezi nyine azahita ajya mu zindi etape. Ubwo izindi etape ni izihe? Ziba zihari. Ziba zihari? Ku bantu b'abashere. Nka data. Niko, ukwezi kumwe gusa? Kumwe. Ubwo se mwateretanye igihe kingana gute?
kugira ngo hari ukuntu mwa mugomba guteretana sibyo namara ari giye nyine hari periode yo guteretana ari na periode yo kwemererwa ko wenda akagusaba urukundo nawe ukari umuhereza mugahita mugira iki mutangira gukunda none mwebwe already mu mazu kwezi mukundana ubwo mwateretanye igihe kingana gute twateretanye icyumweru tuzatuba abasheri tuzatwuzuza nyine ukwezi ntabwo uri kubyumva ubwo ni ukuvuga mu mazu y'ibyumweru bitatu mukundana ibyumweru bitatu gusa mukundana n'umuhungu nyine bikata bibyara ukwezi ugahita wumushatse kumuhamagara ngo tubaze nimba ari kwezi numve numve ko atari kunesha igihe cy'agashene uhita wicira agashene so umukunzi wawe mwahuye gute nyine ukwezi kwashize nakoresheje aniveriseri umushuti wanjye arampostinga nawe ni umushuti we nyine umushuti wawe ni umushuti wa boyfriend ambonye kubera nyine amafoto nayo nifotoje ahita ansaba amusaba nyine pasi amuha nimero turavugana cyumweru kimwe nyine twarahuye oredi nyine tujya tuba abashere ntacyo bitwaye ubona nari kumbaza ngo hari icyo bitwaye wagira ngo oya rwose nta kintu bitwaye umukobwa w'inshuti yawe yaragupostinze kuri aniveriseri yawe kuri wagize aniveriseri wakoresheje aniveriseri deni uwo mutipe arakubona aravugubwira ngo bamuhereze pasi bamuha pasi muravugana muraganira icyumweru kimwe murakundanye mukaba mwujuje ukwezi muri kumwe ubu ni gutya ni gutya nuko okay that's really massive so ni iki ushimira mu gihe kingana n'ukwezi umaranye n'umukunzi wawe nyine ibintu abasheri bakorera abashusho babo yarabinkoreye ni iki yagukoreye yaransohokanye impano nyine yankoreye utuntu twinshi nyine niyo mpano yaguhaye niba atari ibanga aya ni ibanga ibanga ni ibanga niyo mpano yaguhaye niba atari ibanga ni ibanga pesheri wanjye yampaye ibintu byinshi ntabwo nabivuga ngo mbirondore niyo mpano yaguhaye ni iyihe niba atari ibanga oke ni ikihe kintu cy'agaciro amaze kuguha mu gihe kingana n'ukwezi umaranye kuba byonyine nyine yaramaye n'umwanya we ko igihe kirahenda muri ino minsi byonyine n'iby'agaciro so we ni iki wamuhaye nanjye namuhaye umwanya wanjye nanjye namuhaye umwanya wanjye muha urukundo amuha n'umutima wanjye ku munsi muvugana kangahe namukanya amaze kumuhamagara ego navugana iki wambwiye ko uje gukora rowu tesite oya nyine aba mbaza utuntu twinshi niba ameze neza nariye akubaza nimba wariye akubaza nimba umeze neza ariko mbaza niba nanyweje nyine ko harashyuha oke dasi rili masi abandi bana bari mu rukundo ngamubazaga nimba yasomye kuri kuri kabi wani so umukunzi wawe uramwizera ku buryo tumuhamagaye ariwe yavuga ya ayisho amushuwa yaba uri shuwa ntabwo ari kuzanga umwize nyine nanone nyine nabonye nyine ibintu byanyu kuri TikTok ndavuga ati kuki njyewe ntabikora ndangije nyine nanjye ndaguhamagara ndaza yego habuze ati nanjye reka ngerageze ndebe ko mbona abandi be byemera abandi bikanga mufite abakunzi mubazane ahangaha dukore tesite tumenye ukuntu gahunda zimeze mbona bamwe byemera abandi bikanga bikemera bikanga rero uyu munsi navuze ati reka nanjye ndebe sinzire nyine mbizi sinzire ubizi umukunzi wawe noneho mwereka kubonana ryari amaso ku maso nyine muri kumwe mwereka kubonana abantu bakundana urumva urukundo rwacu ruracyagurumana pe nta munsi aba nkumbuye nanjye mukumbuye nyine n'ubu nimva hano dushobora kubonana nyine ninahava ndira ubwo mwereka kubonana ryari nyine nimba ubyibuka neza mu gitondo mbere yuko ajya ku kazi abanjiriza mu rugo kundeba kuri wagwani oya kundeba tu gutya gusa ndebe nyine agiye gukora ko mutera imbaraga uri motivator cyangwa kuri wagwani ni iki neza oya mutera nyine imbaraga nyinshi numa akora neza utuma akora neza so
mbere yuko duhamagara umukunzi wawe ni iki kintu wamubwira ariko tumuhamagara yego se namubwira iki iki kintu umubwira nyine mbere yuko tumuhamagara ese wamanuka ukamuhamagara nyine ubundi nanjye icyo kuvuga oya mbere uragira icyo uvuga na nyuma uragira icyo uvuga nyine ndamukunda iki mwifuriza mwifuriza nyine kurama kurama asi ubundi wowe Claudine bambwiye ngo ni Claudine iyo wirebye physically utekereza ko umukunzi wawe yagukundiye iki urana ntari umuntu wo gukundwa oya nyine tubwiye nyine yarankunze like yarambwiye ngo akunda ukuntu neye uteye ute neye neza ntabwo si wowe ubibona njye ntabyo mbona njye ntabyo mbona hari abantu badukurikiye bereka ukuntu uteye neza natarangwe mu mbwire urabona nateye neza gareka batubwire muri comment section ese koko ateye neza ni iki umukunzi wawe yagukundiye ishyirango nyine ni ukuvuga ngo unanutse cyangwa bikangira igenda nawe umukunzi wawe itakwanga mva ntabwo byagenda nabi kuko wagize ikareka nyine ampa ibituma nyine ntananuka ko amba hafi ibituma ntananuka ni ibihagwa ibintu byose nyine ndarya nkanywa nkishima ntabwo nananuka ngwino nta kibazo rero tugukoreshe nta kibazo ngwino nta kibazo dusuhuze ngwino usuhuze abantu bacu nta kibazo nta kibazo ngwino usuhuze abantu ngwino batere pisi ya ni abakunzi ba loyo tisi kabisa mu mihanda niho tuba twibereye kabisa twebwe sitiriti kabisa niho hantu hacu so ari kumbwira ngo akore buri kimwe cyose kugira ngo nyine ntananuka kugira ngo utananuka ese kankubaze ko iyo waje gukoresha loyo tisi ku mukunzi wawe wowe ubwawe uri loyo wowe ntago nta manyanga ugiye ntabwo ujya uca inyuma umukunzi wawe ntabwo ushaje namuca inyuma kandi kukureba ntabwo namuca inyuma ntabwo namuca inyuma shiri wayi vugisha ukuri ni ukuri pe umuntu aguhaye miliyoni eshanu yaba kuko akunda ufite ubukene nyine bwa hatari umuntu akaguha miliyoni eshanu ngo uca inyuma umukunzi wawe wabyemera uvugisha ukuri kuri kw'imana ariko ntugagereranye amafaranga n'ibintu by'amafuti amafuti ni iki ntugagereranye amafaranga n'ibintu by'amafuti nyine sheri ni sheri rumva n'amafaranga ni amafaranga amafaranga ntabwo usigaye agurisha umwana w'imana ibiceri 30 noneho yibaze miliyoni umbwiye zingahe eshanu uvuze ko wabikora mo gake mo gake nyine ushatse kuvuga iki mo gake nyine ese guca inyuma ni iki guca inyuma oya namuca inyuma nkaza nkabimubwira tukayagabana nyine guca inyuma ni iki guca inyuma wenda ni ukukuzenguruka nyine ubu ngubu guca inyuma oya nayo isi ngiyo ryo waguhera miliyoni eshanu wowe guca inyuma wenda ibyo ndi kuvuga ushobora kubona ubimbwira ahubwo oya wowe mbwira ahubwo ibyo uvuze wabikorera wowe ahubwo mumpamagarire ibindi bireke umuntu usa guhaye miliyoni eshanu ngo uryamane n'umukunzi wawe mutarakora ubukwe wabyemera namimwe cyangwa ubuntu kanje cheke oke guys njyewe ngiye kuzana hano telefone ubundi nze duhamagare umukunzi wa we it's about to go down yap iyi ni ya pati dukunda turi benshi cyane kabisa iyo tugiye guhamagara umukunzi w'umuntu biba biri masive biri na kurizo ni umugabo wari kuguhamagara ari kumpamagara ego so iyi pati tuba turi kumwe na H World Agency ni kampani nziza kabisa it's agency kabisa ifasha abantu kuva mu Rwanda ukajya mu Burayi ukagenda ugiye nk'umukozi ushobora kuva hano mu Rwanda ukajya muri Poland mu Butaliyani ukajya muri Austria ukajya muri Hungary n'ayindi kampani yabigufasha hano mu Rwanda itari
H World Agency mutugane dufite kiramano nimero zawe I mean za girlfriend za boyfriend wawe dufite biro hano mu gisimenti mu nyubako yitwa Ikaze House ya tukagira biro muri Ville ubwo nabantu bari Burundi tukagira na biro isamba abantu bari muri Kenya East Africa yose kabisa umuntu ushaka kujya hanze y'u Rwanda gutya H World Agency twa turi H World Agency Nizingizi ufite ubwoba? Mugacye. Mugacye. Okay, reka tumuhamagare. Tumenye ukuntu gahunda zimeze. Hello? Hello. Yo, salama papa. Sawa kabisa. Meze neza? Hey, I'm good. Wa muntu twi nkabavugisha niba nta kibazo. Eh, ko nari ndi busy. Oya, no muntu twi gusa nako ndi burenze. Okay, nta kibazo. Nta kibazo? Okay. Okay. Ah, nitwa The Real Gasana. Yego. Ndi mu YouTuber, kiganira bitalo yo taste. Right now ndi kumwe n'umukunzi wawe yifuje ko dukorana ikiganiro. Yego. So ndakubaza ibibazo nka bitatu ubundi menshi mu gutsindira impano mu kiganiro cyacu ni amadolari 50. Urayamangewe? Ndayaha umukunzi wawe. Okay. Niba nta kintu bitwaye. Okay, nta kibazo mubwire. Nta kibazo? Yego. So umukunzi wawe amaranye igihe kingana gute? Umukunzi wanjye tumaranye imyaka ibiri. Imyaka ibiri? Okay, ku muntu utazi umukunzi wawe wamushushanya gute? Ni muremure, ni mugufi, arabyibushye, arananutse, ni inzobe, arirabura, nyine waduha ishusho y'umukunzi wawe ku muntu utamuzi. Okay. Bigize yizi tubafite taille française. Ngiye? Bigize yizi nyine ni umwana muto utabyibushye. Mugufi akunda abantu bagufi. Yego. Ndacyeka ari ibyo by'ingenzi to. Okay. Mukunzi wawe yitwa gute? Mukunzi wanjye amwita Kelia. Mukunzi wanjye yitwa Kelia. Mukunzi wawe yitwa Kelia. Yego. Reka mubwiye muvugane nacyo. None njyewe. Wowe nde? Claudine. Njyewe. Are you serious right now? Njye ndi iki? Se ushaka ko twiteza abantu mwana? Abantu b'iki? Kwa already twamaze kubiteza njyewe ndi iki cyawe icyuri kirakize oya nyine bimbyira nyibutse nyibutse iki njyewe na insko dukundana uri boyfriend wanjye sibyo none ngufite shere ngo bitande ngenda kirya yego kera si cyo nigiye shere wanjye nyine njyewe okay, wenda nk'umuntu wenda uzareba nk'ibyo bistaff wagiyemo. Oya nizere ko wenda ari sheri wawe, sibyo? Akaba ari sheri gusa to, sibyo? Nge nkaba ndi your future, sibyo? Ose, ukwezi tumaze tumenyanye tuvuganye inshuro zingahe? Bibi nago mukanya mase no kumvugisha. Ngo njyewe kumenyana nawe, ashaka kwikurira nk'umwe byarabaye. Ntabwo nyine nakubonagamo girlfriend material to. Eko kuri. Ibintu byose usuma, ibintu byose unyereka, ibintu byose umbwira. Justin ibyo washakaga. Mbere yo kujya wa staff, undi nyine niki ntaguha ku buryo umva ngo kuba. Okay, nashakaga nyine kuba ndi shuwa. Ako n'ubundi ndabyumvisha, nashakaga kuba ndi shuwa, sibyo? Ndabyumvisha cyose cy'abahungu muri abana babi. Turi abana babi gute se? Wowe gutumana n'umuhungu n'umwana wundi. Ntabwo uri umusazi. Sha bana, uri umwana mubi, uri umugome.
mana yanjye ibintu byose wanyeretse ibintu nibyo bitumye mva mu bintu byanjye mana kubera aho mbwira ibintu byose wanyeretse mu buzima tuzacyurimbwa uri n'imbovu gasandeka gasamba bari rundeka mani niba unkoze urabyikoze tu noneho gahunda zose twari dufitanye zirapfuye n'imishinga yose twari dufitanye gasamba bari gasandeka pe ndeka urakoze Yanga. Gasandeka pe.